biratangaje ko hari abanyamakuru bamwe cyangwa se abakoresha izi mbuga nkoranyambaga bamwe bavuga ngo amatiku niyo acuruza. Reka dusubire ku kijyanye no gutukana noneho mu buryo bweruye. Ninde wemerewe gutukwa, ninde wemerewe gutuka? Mbonereho no kuburira abantu biriya bintu bisa big energy nibabireke kuvuga ngo big energy ngo guys stand up. Bifite icyo bivuga kandi rero bamwe muraza kubigwamo nimutava muri ibyo bigari murimo. Ntaho bitandukanye n'abantu bagenda bakavuga ngo baratanga ubuhamya ngo bari kwikorera therapy ugasanga umuntu aravuga ibintu babyita ngo ni ruhura umutima. Ngendagaya n'abari abantu babikora pe. Hari ibintu nsigaye ngaya bikabije aho umuntu basigaye bajya no gushyingura ugasanga social media batabatumiye, bari mu muryango w'umuntu atamutumiye, umuntu yife bakamufatanya n'agahinda. Ahubwo ujye dusura kenshi tubwira abantu. Ntabwo nasura ariko kenshi pe. Uzi ko buriya bigeze naho basigaye baha abantu amafaranga umuntu agahimba story. Ibyo rero naho turaza kusangamo ibyaha kandi ntabwo biza kubagwa neza. Nta buryo uri bigoro ridafunze, ntabwo amategeko ayemerera. Hariho n'abasigaye banabigukangisha bakavuga ngo turahamagara Scovia, bakabigukangisha akubwira ko bari kwamagara Scovia ngo mubwire ribu. Yo ntabwo bazi ubundi. None se misi no kwerekana abandi b'imideri ntabwo biba ari bimwe ko nabonye nabo bakora. Ibyo ntabwo biri muri domaine yacu, reka tuzabiganiriza abishinzwe pe. Ikibuga